Gasesekuwe muri senyenge ugasekwa na nyogosenge, agusanze muri senyenge ukisanga agusesereza ngo uri umusego, ugasakuza usesa amasezerano y'isano wagiterawe. Kagurukira uruhu ukarurambira uburu ukararira umusururu. Kuri urugi mu rubanza ukururutswa n'uruboro ugasakuza mu birori. Oya oya, nta kibazo, nta kibazo. Niba nazihari dukomeze. Hano mubanamo muri bangahe? Tubanamo turi umunani. Bangahe? Umunani. Hari ikibazo bifiteho se? Wapi wapi, ntaribi. None se mwese muravukana cyangwa mufitanye isano? Ushobora kugenda utanyishyuye. Mera mwana w'iwacu. Utarishyura pesa ngaha. Ese sha wishe inyago? Ese wowe uhora mu marira? Rega ubuzima ntabwo bujya bworoha, niyo bworoshye bworoha mu gihe gito. Komeza uhunike wagacaho. Serusa wasinze. Gasindane na sifa gusambire ku musego wa sisa gusa turi misaya ugasayanguka ugasesera mu musambi ugasama imbabazi kubwo gusinda ngo apana sa. Gasaba isara gusambana agasara agasizora se gasizora agasimbuka gusaba gusezera kuri so ibisusa mwasangiye akagusongora ibisongo mu musayi ugasosoma ugasara rugasobana amaso wa rusatsi. Gasoma isaronga ati ganga w'umusazi yasomye sebukwe ati sakwe saku tusoma isazi y'ingwe isaga ukabusigara basakuza bose ngo hatasanga isosi ya so kwisusura ku isahane n'umusururu nusigara. Gasesekuwe muri senyenge ugasekwa na nyogosenge, agusanze muri senyenge ukisanga agusesereza ngo uri umusego, ugasakuza usesa amasezerano y'isano wagiterawe. Kagurukira uruhu ukarurambira uburu ukararira umusururu. Kuri urugi mu rubanza ukururutswa n'uruboro ugasakuza mu birori. Kareba umuriro uri mu ruhinga ukurandira ururimi wandorerezi. Kazunguzwe bugozi ukazahuzwa buzeze kuzunguzwa n'imiswi. Kazungwe n'ubuzima kaziza kakubuza gusinzira. Gasazire zero. Gakinisha ingata. Gataturwa ubwonko. Konkwe n'ingagi. Kagira agahinda. Kandavurana umushahara. Gahahamukira indera. Karerwa muri bote za nyamabondo. Inkweto inuka mani. Kanukira inzira tujya mu kazi nakubonye urashaka kunkwepa. Ese rusa tuvugishije ukuri kutigeze uza mu mahugurwa na rimwe ushaka iki? Ngaho tera urutambwe usiga umuvandimwe nimba uri umugabo. Ahubwo se ndatera urutambwe rumwe ko ndatera nyinshi? Sawa sha, ubugugu bwanyu nibwo buzatuma mudatera imbere. Urashaka iki? Nari nje kubarura. Iki? Injira wowe, reka reka. Ninjira aho ngaho se? None ukomanze hehe? Nose wati tukabarurira hano hanze. None se ushaka kubarura iki? Ushaka kubarura nyine ibintu mutunze, intebe n'ibindi bintu nyine. None se ibyo bintu urabibarura utabibonye? Injira injira ibibarura uri kubireba, injira. Ngaho utangira ubarure. Mufite intebe? Noneho izo ni indobo wicayeho? Oya, nari nshatse nyine kubaza niba nta zindi ntebe ziba ziri aha ngaha zitari izi ngizi nyine. Hari izindi uri kubona zitari ahangaha se? Oya oya, nta kibazo, nta kibazo. Niba nazihari dukomeze. Hano mubanamo muri bangahe? Tubanamo turi umunani. Bangahe? Umunani. Hari ikibazo bifiteho se? Wapi wapi, ntaribi. None se mwese muravukana cyangwa mufitanye isano? Wapi, twese turi abavandimwe, turavukana. Ahubwo se muhamagariye mukuru wacu abe ari we muza mu negosi? Wapi, byihorere, ntaribi, byihorere n'ubundi ndasoje. Wapi, ngiye hari ibintu ngiyemo, ngiye hari ibintu ngiyemo, reka muguhamagarire. Byihorere n'ubundi ibintu bisigaye ni bikeya, ndahita nisohokera ngende. Ibintu bisigaye ni bikeya rwose. Basi cyangwa mpamagara murumuna wanyu. Eee, murumuna wacu? Ese ubundi ko mbona wagira ngo ufite ubwoba? Oya rwose ntabwo wamfite, ni uko ndi kumva hano hantu hashyushye nyine. Nimufungura amadirishya. Oya, iby'ubushyuhe byo wibitekereza. Ahubwo se twakiriza iki? Oya nta kibazo, ngewe meze neza, meze neza, nta kintu nshaka, nta kibazo. Oya reka reka, subiza ibyo ngibyo aho bikuye. Nese uraza kudusura ntitukwakire? Oya rwose kunyakira si ngombwa kuko navuye mu rugo ndiye. Nta kibazo, reka mpamagare petit frere aza abakuganiriza. Nari bimubwira aza nsuhuze n'ubundi nari ngiye. Nta kibazo, reka nze mubwire abakwakira. Matwi matwi. Eza. Zanira umushyitsi amazi yo kunywa uze uri hano unamuganiriza, ngiye hari ibintu ngiyemo. Ihute kandi. Uyu ni murumuna wanyu se? Njye murumuna wabo. Muhamagare na mukuru wacu se uramushaka. Wapi, mwihorere mwihorere, nta kibazo. Naribi matwi, ngaho buganiriza umushyitsi nanjye ubwo reka njye muri gahunda zanjye. Yafi wayitunganyije? Oya, ntabwo irapfa, ahubwo genda uyiteho neza. Dore na cya cyuma ngiki nari nyizanye. Iki kirayica neza. Gerageza urebe. Fata amazi. Amazi njana. Ganga ganga, hanyuma noneho mbanza mwishe noneho, ariko nari nakubwiye wanza kunyishyura. Ganga ntabwo ari guhumeka we. Ganga ganga. Ni amazi nshaka. Se ntabwo nari nzi ko upfuye, buriya wari utangiye gutuma n'umutwe. Manuza ahantu mvuye. Ngaho terura utanga usiga umuvandimwe nimba uri umugabo. Ntabwo ko natera nyinshi. Ariko shobora kugenda utanyishyura. Uvuye hese? Yesu we.